yesi ashimwe mwaramutse neza mwiriwe neza ku bandi turakomeje ubuzima bwacu bwo gushingira imibereho yacu ku cyo bibiriya ivuga bize ko wagize umwanya wo gusoma bibiriya kugira ngo umunsi wanjye umunsi wawe ukubera umunsi urimo ubutsinzi gusoma bibiriya kumenya abo turiho muri kirisito yesu bikatumara ubwoba bw'imitego esatani agenda dutega mu buryo butandukanye tukamenya imbaraga dufite mu mana reka rero umunsi ku wundi duterane inkunga yo gushingira ubuzima bwacu kuri bibiriya ujye ugira ijambo ry'imana ugenderaho ku munsi ndikubwire uwo uri muri christian yesu kandi riguhe n'imbaraga zo kubaha ikimana ivuga turimo turasoma rero mu gice cya cumi n'umunani cy'ubutumwa bwiza bwanditswe Yohana tugeze reka dusome ku murongo waho wa kabiri ngo kandi nayo ujye umugambanira nawe yarazi aho hantu kuko yesu yahajyana n’abigishwa be kenshi icyo nifuza gukura muri iyo murongo si ikindi ni uko yesu yarafite ahantu agiye agisengera nusoma ku murongo ubanza urabona ngo yagiye gusengera mu gashyamba ni ukuvuga ngo afite ahantu ahora ajyana n'abigishwa be bakahasengera cyangwa se akajya kuhasenga wenyine nk'ibutse niba waratangiye urugendo rwagakiza niba waragize amahirwe Yesu ubuzima bwawe ugira ibihe byo gusenga bihoraho ugira ahantu ushobora guhura n'imana mu buryo buhoraho ntabwo mvuga ko aho hantu ariho hari imana ariko iyo tumenye ngo iyo ajyaga asengera hano hantu bitwereka ko yari afite ubuzima bwo gusenga iyo umuntu atagira isaha izwi asengeraho uyu muntu adafite umwanya wagenwe asengeramo bigaragaza ko ubuzima bwe bwo gusenga buba mu by'ukuri budashinga reka rero uko ukuntu wame waciye yaraf ngo na yuda yari ahazi ni ukuvuga ngo hari ahantu hazwi ko yesi agira ahagirira umwanya wo gusenga reka nawe ugira ibihe byo gusenga mu buryo buhoraho ibi ugukundi ukabona ahantu wasengera mu buryo buhoraho nabyo ubikore imana kugira neza umurongo wa gatandatu ngo amaze kubabwira ati ni nige bagenzi imigongo bagwa hasi uyu murongo urongera kunyereka ko yesi yari afite imbaraga zatuma adafatwa n'abaje kumugenza kugira ngo bamwike kuko igihe yabasubizaga ngo ni njye basubiraga inyuma bakitura hasi niba ngoye Yesu yitanze ku kumusaraba kubw'ubushake bwe yemeye gufatwa n'amaboko y'abantu yaremye yemeye gufatwa n'amaboko y'abantu babagome atarukore baye umunyantege nkeya ahubwo ni ukuyashaka guhugukiza wowe nange umurongo wa cumi na rimwe

bwimana uzemere ukinwereho kereka icyo wakwikiza ariko bitakuvanye mu bushake bw'imana umwami imana akwambike imbaraga kugira ngo ubashe gukora ibyo data agushakaho nubwo byaba bibabaje umubiri wawe umurongo wa cumi na karindwi uwo muja ukumira abaza petero ati mbese aho nawe nturi mu bigishwa buriya muntu aramusubiza ati aya sindi wo bigishwa be peteri yari ari mu ntege nkeya yari afite ubwoba bw'urupfu yabonaga ngo umwami we ukuntu barimo wamugenza akomeza kumwihakana murabizi ko mbere gato yesu yari yabibumbuye ko ari bumwihakane turabona peteri yihakana yesu rimwe kabiri gatatu kugeza ijye yamuko yabikiye akibika ibyo yesu yari yamubwiye ni ukuvuga ngo intege nkeya zacu z'uyu munsi zituma twihakana yesu mu buryo butandukanye ushobora kutamwihakana ku munwa umuntu ukavuga ko umukurikira ukavuga ko umwizera ukavuga ko ari umwami wawe ariko ibikorwa byawe bikamwihakana icyo nagusaba rero ni uko umunsi ushyize ubuzima bwawe mu ijambo ry'imana mu gusenga ugenda ugwiza imbaraga none bigusaba kwihakana yesu bikagenda biba bikeya burya iyo umwihakanye uhisemo gukora icyaha uhisemo gukora cyangwa n'amaso ye burya kuba ari ukumwihakana Imana tugwirize imbaraga kugira ngo twe kuba abanyantege nge yabihakana uwo twari twarizeye umurongo wa mirongo itatu na gatandatu ngo yesu aramusubiza ati ubwami bwange si ubw'iyi si yaba ubwari ubwami bwange bwa abagaragu banjye baba barwanye ngo nahabwa abayuda ariko na ubwami bwanjye si ubwino uyu murongo icyo unyibutsa uko twere kumenya ko ubwami bwacu atari ubw'iyi si ubwo ibihe habubwo imibereho ubwo abagendana natwe muri urugendo bashaka gusa nk'abaturangaza kugira ngo ubwami bwacu tugire ngo ni ubw'iyi si ariko yesu nubwo yari afite icyubahiro nubwo yara afite abantu benshi bamushagaye nubwo yari afite ubutware na ntanimwe yigeze yibagirwa ko ubwami bwe atari ubw'iyi si natwe ubwami bwacu kuganza kwacu ntago ari ibyangaha ku isi ntibivuga ngo ntiwagire ya infuranse ntibivuga ngo ntiwagira umumaro muri iyi si ariko nubwo wabigira ukwiye kwibuka ku bw atari ubwiyisi iyo ibyo bintu byanditse mu mitima yacu no mu bwenge bwacu bituma nta kintu gipfa kutubasha nta kintu gipfa kuducumuza twibuka ko ubwami gacu atari ubwiyisi twibuka ko dufite aho tugana umurongo wa mirongo itatu na karindwi umukobwa atari aramubaza ati nonehuga uri umwami yasize aramusubiza ati wakabimenye ko ndi umwami iki nicyo navukiye kandi n'icyo cyanzanye mu isi ni ukugira ngo mpamya ukuri uwo kuri wese yumva ijwi ryanjye” aya magambo aratwereka ubushizi bwamaga dukwiye gukorana nk'abana b'imana Yesu yari ageze hafi y'urupfu yarazigenda kumubaho yaraza umubabaro yari yanawutange umubabaro ndetse agiye kwinjiramo umubabaro ukomeye ariko ntiyigeze yibagirwa uwo ariwe cyangwa se icyo ari cyo mu mwana nicyamuzanye aramugatira rwose urabizi ko ndi umwami kandi iki nicyo gihe nicyo cyanzanye mu isi nicyo navukiye nawe wavukiye gukora ubushake bw'imana no gusohoza Imana igushakaho rero ibihe bigukanga bikanga uyu mubiri bikanga imibereho yawe ngo bitume wib icyakuzanye hari ni ijambo ry'imana yesu yatubwiye ngo ntimugatinya abantu bica umubiri ariko batabasha kugira icyo batwara ubugingo ahubwo mutinye uwica umubiri ndetse akaba yarimbura n'ubugingo akabonaga muri gihe noma ntakagira rero igikangisho cyagukanga bigatuma wihakana kuri cyangwa bigatuma wihakana ibyo ar baratangiye byo kwizera imana no kugendana n'imana

twese ni uvuga ngo mukirandutsi kirisito yarafashwe agirirwa nabi hanyuma twebwe abari babi abari twe tubohorwa icyo ni cyo kirisito yakoze mu buzima bwacu ni uvuga ngo yishyuye ikiguzi cy'ibyaha byawe n'ibyaha byawe nge yapfuye urupfu rwawe rugukwiriye wowe nanjye natwe turi mu mwanya wa baraba ni uvuga ngo baraba yarabohowe umunyabyaha yarabuhuwe wowe nange twarabohowe ngo tugende hanyuma kirisito yikorere urupfu rwari rudukwiriye imana yacu tugire neza uzajye uzirikana buri munsi umenye ngo kirisito yarafashwe mu mwanya wawe ibyo biguha imbaraga zo kumwiha no kumukorera neza uyu rero ni umunsi wawe ni umunsi wanjye ni umunsi w'ubutsinzi shingire ubuzima bwawe ku ijambo ry'imana umenye icyo kirisitu yakoze mu buzima bwawe ugihagararemo ukigenderemo umwami mwana bamugisha urakoze